Antidote. Yeah, Arageshka Fema. Yes. True Troops. Yeah. Tunasimama imara, tunasimama imara, tugasimbuka nk'impala. Ah. Attaque technique, tugatahana win. 'Cause of our people we Ampaye gatanu. Kanyota. 'Cause of our people. Kanyota. Kanyota. Mugabo ko yigunje, byabaye byagenze ute? Yampaye inka. Ufite ikibazo ariko. Kanyota. Kanyota. Yampaye inka, reka mbugireho ndebe. Yampaye gatatu. Ndibyo si ubuhoro. Uri sérieux koko? Kanyota. Kanyota. Yampaye gatatu. Igihe nakuriye mwa. Komera, komera. Hite mwa. Asha. Ah, ah. Ibibazo byandenze. Amakuru gawe se? Wa mugabo we, si ubu nkubwire ngo ni meza. Bimeze ute none? Abagore baransabije. Ye? Warakabije. Uriya mugore kuko. Reka nkubwire. Warakabije, abagore benshi ni bibi. Ahubwo naguciye mu ryo uvuga, umva uko bimeze. Uri mu mwanya wanjye, ufite ikibazo. Ntabwo twagakwiye kuganiriraho. Kugira ngo byorohe, ngwino tujye kuganira mu kabari, ngugurire kamwe reka. Kariya gakobwa. Oya, ngugurire rimwe, uraza kubinsobanurira neza. Nagakundaga. Ndi no kukirukaho, nagenda mbitekereza nkumva sindi mukuru. Ariko Ukumva? kampemukiye. Ngaho nta n'ikiza na kimwe nigeze Oya, nakora. mureke. Ahubwo weho ngwino twicara hariya mu kabari, ngugurire icupa rimwe, nimara kukugurira rimwe ukarikubita ukarijundika ukumva igitama cyayo, uransobanurira uko bimeze. Ngwino. Ngwino, uri mu mwanya wanjye, ntabwo nagutererana. Ngambara inkweto. Ntabwo nagutererana twose. Ambara. Ambaye gatatu. Ariko uri kure rero. Sha. Uri kure pe. Sinkubeshye. Nuko ari wowe. Ari undi sinava aha. Oya, birumvikana uri kure, ambara. Ambara. Sinzi niba irarenga umuhogo. Oya. Ibibazo birashira. Ko nguzira. Hari urwagwa rumeze neza. Ah! Nimba turamugabo. Ariko ntabwo ndakugurira Abagore urwagwa. nk'abari ubundi. Ntabwo ndakugurira urwagwa, kangugure ka kandi gafuse. Ka kandi kabaga mu gacupa k'icatsi. Uza aho nari naramukuye ariko byaramvunye cyane. Oya. Wibiha umwanya. Ndi kubitekereza nkumva narira amarira agatemba hasi. Birumvikana nkurikije uko ndi kukubona kuko uri kure. Uri kure. Wibiha umwanya rero. Nyine reka tugende ugure. Wibiha umwanya. Ugure rimwe. Oya, ndagura nabira, amafaranga ndagafite kanyo. Ndagafite, ndugira ikibazo. Nyine ni iki inshuti zibereyeho. Turebe ko ibyo bibazo byagabanyuka wenda bikanoroha. Naho ubundi se wagize ngo wa mugabo karuka ari ukugira. Biba byanze pe. Weapon tugatsinda enemy. Our ability, activity, high security. 'Cause of our unity, we got energy and the Muri wowe wagenze pa. Ehe. Nguyu namuzanye. Ryama, wowe nta n'ikintu tuvugana njiji, ryama hasi. Ivan, nzanira ngo ninkwereke. Njyewe nakoze. Iki ni igiki? Akira. Si ubwo si wowe pa, uretse none. Iki? Turakubita njyewe ndisobanuye. Urisobanura iki? None si ibi bintu njyewe ugu ni umupira. Umupira ari agakingirizo. Kino ni igipirizo da Ivan, kino si igipirizo. Eh. Njye banganya nawe kabiri kangahe? Oya nje. Egera hano sha, urambwira iyo wagikuye. Oya nje gikora. Umva sha. Ni wowe sha zungu. Uri gutaka iki? Sanga nanjye bimbayeho. Uri mu ndaka bafite network, supernatural power, umutekano wacu tuwucunga sawa every time, every hour. Muri twese nta n'umwe wagaya ama unasita mara hiyo, angalia hiya, tuko number one mwa hii dunia, iduheza n'abashaka kuva mu bitia wende. Je? Mudugu. Kuri hano se? Naje kugushaka uno munsi ndakubura pe, sinzi wari wabyukiye. Wari wazindukiye. Washatse urambura? Nagushatse ndakora kabisa. Nose no kuri telefone? Telefone rero nje yanjye yanzimanye, nasenye icyagiye. None se hano byari wari uje kuhakora iki? Nyine nanjye kureba kuri cya kibazo nyine, njye kubagira inama mwembi, ndakubura. We ari we mbonye wenyine mba ndamugira inama tu. Koko se? Namugira inama. Mwageze kuki se? Nyine we yambwiye ati yari buze kubihindura, ati ni ubwana babumureba, ati ariko arabihindura pe. Koko se? Bikomeye cyane kuko wowe byarangiye wubatse. Arimo imbere? Harimo imbere, harimo imbere. Ariko hari amakuru ngufiteho. Ayo makuru? Hari amakuru ngufiteho. Yambere rero. Oya. Inshuti ntacu zihishe. Oya. Inshuti ni nk'abavandimwe. Oya. Tuzabiganiraho ikindi gihe. Hari ubwo ndagutegereje. Tuzabiganiraho ikindi gihe ariko. Ariko umbwiye mwa. Ariko mwa tuzabiganiraho. Oya. Waba umbwiye? Oya, ugiye mwa. Udugu wakoze kudusura rero. Ariko uzagaruke mpari utugire inama twembi. Ariko umbwiye? Oya, nzakubwira, nzaba ndakubwira. Wagira mwari ikintu ukundisha. Oya, nzaba ndakubwira mwa. Ndari. Mudugu. We kumwaya ndugafuba iki? Hari wibagiwe n'umupira we. Reka harashushe cyane, ubushuhe bwatwishe pe. Iri zuba rirarenze kabisa. Shobuza agapira keza, sinzi impamvu wari wagakuyeho. Aka gapira, oya, ni ubushuhe bw'ingerageza. Mwakibagirwe hano. Hora nibajije se byagenze gute? Urakoze cyane, nanjye bagiwe none si mu mwanya wanjye. Wasangaje kugura agasururu tukareba ko twakwica icyaka koko. Oya mwa. Muri cyo kugura agasururu. Rega ni intandaro ya byose yo kuba ndi gushwana n'uyu mugore bikagera aho bigera uku nguku. Ni inzoga nari nanyweye nasinze. Ubwo nari nabaye mu kabari nawe atayizanira abandi bagabo. Umva se reka ngo rero agacupa kamwe ndamara iminota 2. Uru rupipa rurakunanira, uru rupipa. Ko mu mwanya wanje kuri guhinduka byagenze. Oya. Mudugu, muri iyi minsi ntago ndi muri mudu yo kunywa. Twagira bakuroze kubera abagore be. Oya, nzakubwira. Reka nzakubwire, sibyo? Duhure tuganire turisangire. Utari usanzwe umeze ucu. Oya mwa, nahindutse nawe uri nje wahinduka. Nawe uri nje ase wataha mwa. Iwawe hari kukunukira. Wataha. Wirirwe ndari. Utashye mwa, tuzasubira. Aho ndukoze nta kibazo. Aho yakomana wowe ziza. Byihorere mwa, ningura uzabamwereka agadamu. Ningura papa nzamwereka. Uzamwereka ndamwamukubita se mwana. Igihe mwana tuza. Nanjye bagiye ko nigeze kuzikubitwa. Ese ubona imbere na mbere kagakingirizo wakamarana iki? Ntabwo ko mbanje umupira se. Nawe wabuze kumvugira. Ize mupira se? Zazindi z'udukina nasibuze ngo zaguye. None ziriya zose ubaga wazibangishije kariya kaboro. Ewe. Ubivuze ngo tuba tujana turaduhisha kure tuje turabangisha ibipirizo byinshi. Namacumweru ndicara we. Ariko uzaje urambangira uvuga ko njye ndashoboraga kubanga. Utamvugiye se urangira. Uza nyine mani iyo umubyeyi akuruta abakuruta. Kamba ntabwo turisha. Tunasimama imara, tunasimama imara. Iva! Muze hano. Nze mbaganizeho. Mugire vuba. Mwicara aho ngaho. Ese papa ko watinze kubyuka? Watinze kubyuka? Nanjye nabyutse ibitotsi ndabimaze. Munyoroheye se? Ndi kujya kuragira zirandaba. Ndashaka ngo tuganire. Rero umaze kuba bakuru. Uri kumva wewe? Nshaka ko tuganire. Cyane cyane wowe. Kubanza agakingirizo nibyo bivuze ko nakoze. Nakagusanganye nyine. Ariko papa rero, dukora dukingirizo yabashije kunsobanurira icyo yatumaza. Yadukoreshaga ibibi, ahubwo. Yabangagamo ibipirizo yabuze senga n'igipirizo. Turaya tubona hafi yana akanyura kagatoragura kakabangisha. Nabone ndakinze. Si uramuvugira nta muntu afite. Aya nyine nakubwira. Nyine naniga nge ndukoresha n'umupira rwa ndukoresha n'umupira. N'ejo uraje umbeshe ngo ni amakabutura ndakuzi. Ariko papa bishobora kuba ari byo. Ejo nimugoroba yaragiye ambwiye ngo twakina umupira ndamubura. Sinzi icyo yaragiye gukora. Ibigize ibiki katabesha se we ni za karate zanyura ubwirinzi bwanyu narabibonye mwebwe. Ko papa njye sindimo. Utawikuramo ntabwo uri uwanjye. Ndi uwawe ariko ntabwo ngiye ngira izo ngeso. Nawe dore ihene mbi ntawe wizirika y'inziza. Uyu ni wowe wenyine. Uri guseka iki? Uri guseka iki? Utangiye kumuvugira sawa. Sawa iki? Sawa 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 urantwara iki? Nawe uri uwanjye mwese ngomba kubahana kimwe. Erega ubaye ikigomeke nanjye byanteye ingabo. Byangoraga. Kukibyimbisha nk'amandazi yo mu ruhago. Egera aha. Isoni rero ubura. Mwese ndababwira hamwe ngomba kwitwara neza muri iki gihe. Dore twageze no mu biruhuko. Cyo muzi no kuza uvuga iki? Mwarya ngo mwaga ibikomara. Ariko papa. Ikibazo kiri umwana w'urugo ni ikibazo cyawe. Ikihe kibazo? Ngiyo mvuze ntabwo nyumva umva ahibana gusa. Ubwo si ngiye kumvisha ko aje kumbwira wumva ni. Akumva iryo sigana ryanyu. Imana yabampaye ibampera ibinyihera muvuka nkazirya mwebwe bikaranga. Ndende yavuka. Cyangwa se ikanyiheramo isukari nkishira mu gikoma. Aya. Asoni aho muri gutotana ako mujya mumenya kuri papa wanyu. Papa unavuze igikoma. Dore uko bisigana gusa. Mumva imbere mujye mu masuku vuba. Ariko papa njya nakubwira ubu urabona ko wasa neza. Genda umufashe. Ntagendeye ubwo sinjye ko nakubwira. Ariko utazajya usigana. Kaje karamenyekana Yoruswa wagira iwanyu wabaye igiti cyabo. Wowe umwavoka wo mugende se vuba vuba. Yari ahantu Kandi ahantu. Ose tugiye hanze tugiye ahantu. Ariko munyura aho ngaho vuba. Kuzatuma njya kwiyahura. Ntabisazi mwe. Reka. Genda neza, genda neza. Fashe icyemezo kizima pe. Umva nkubwire. Iriya nama wampaye njye nayemeje neza. Igihe nasanze noneho ari mu rugo iwanjye. Nahise mbyemera burundu burundu. Papa nende kukubwira ufate icyemezo gifate gifashe. Arivugisha ngo arangana byo kugira inama ngo aba ariko agamba. Ne nabibonye. Kuba tegetse ucyase. Uzari undi muntu dutegereje. Oya pe ndaho dutegereje. Izane mwana wamaze kubishira mu gikapu byose birafunze birapakiye neza cyane. Ezane ubwo mwanzuro nigo nje ndagushigikiye kandi mbagaza bizane umugore ndaka kugira imbwa niba wabipakiye Iyi mwe ni mudugudu kumbi niyo sinakubwiraga ukagira ngo ndikubeshe ngo wambara basi mwakagamba saka wa mwareka ngamba acara si kuba wasaba kubita mwana ukambara amakoma ukambara imfunzi ukambara ibibabi muginga cyangwa reke ushara kwihanira si byiza ndamukubita ndamubaza umuretse iki umva cyakora kumukubitira hano hanze bishobora kuturera ikibazo. Reka tumujyane mu nzu dore burije tumurarane tumukubitire mu nzu ewa yumve. Umva rero reka nze nkubwire sibyo ubu uyu ni uwacu ubundi mwari muri hamwe ariye ko tutari kumubona. Manze nagamba agiye manze nagamba sinyemera ko umujyanama ndakwemera pe ibyo nakubwiye sibyo. Ufite umuhoro? Ibyo Ufite umuhoro? Ibyo turabisubira mu yageze. Kukubaza, ufite umuhoro? Ntuzi ubwo Twagitemagura kandi n'abatubona. Aya we kundema. Cyo guhora guca inyuma. Oya, kutemaho ntabwo ari bwo, ahubwo tuzamujyana ubuyobozi ejo. Gahunda ihari rero. Tujya kumurarana. Kirarana. Ehe. Nayibwa ngo ni mudugudu yo kurirwa mu bagore b'abandi. Uri kunyumvira. Yamatsi ikarindagira. Ndarindagira. Wananira nde? Wakwibesha kuri nde? Wakikubita kuri iyi si. Mwangwa za mudogodora. Tunasimama imara, tugasimbuka nyuma.